Ntwari Fiacre rero umuzamu wa mbere w'ikipe y'igihugu nyuma nawe imyitozo wa mbere mu gihugu cya Cote d'Ivoire aho muje gukina na Benin umwitozo wa mbere wari umeze ute nawe ubwawe urakoze cyane imyitozo ya mbere yacu yagenze neza so nyuma y'urugendo rusa nk'ari rurerure ukuntu ariko twabashije kubona amasaha yo kuruhuka so ndumva ko twese tumeze neza no ku giti cyanyu meze neza nuko ndi kubona abagenzi banjye bameze neza ndabona ko turi tari ku mukino ku munsi wo kwa kane itandukanyiro ziri hagati y'umukino wa nyuma mwakinnye na Madagascar cyangwa na Botswana imikino yo kwitegura naha ngaha muri imyitozo ubonye bareponda bate abavandimwe ya icyo navuga bameze neza so nkuko tumaze iminsi twitwa neza muri equipe nationale so ndabona abakinnyi bameze neza icyizere kirahari so numva ko byagenda kose tuzitwa neza ku munsi wo kwa kane tubwira ku kirere cya Afrika y'Epfo twabonye mu makuru na hantu waruri twabonye mu makuru hari imyuzure byinshi nubwo nyinshi wenda no gutaba Durban ariko Afrika y'Epfo uyirimo ari n'abanyarwanda bagira impungenge bataho bagiye kujya hari imyuzure tubwire gatoya ku kirere cya Afrika y'Epfo muri iminsi icyo navuga hano hari imyuzure ni hantu bita Free State no hari imyuzure ariko handi nta kibazo naho tuzakinira KwaZulu Natal nta kibazo gero sibyo ko bari muri winter arakonje ariko ni ibintu tuba tumenyereye cyane so numva ko nta kibazo kirimo cyatari cyatuma tutwa neza cyangwa abanyarwanda basa nk'abahangayitse